imfizi itaba ibitanira gukomeza kurinda umugabo namusanze mu ndacengerwa z'ibunyabungo intore zifashe iwawe n'uwagerukiza ngabo genda umuhanzi udahandanitwa nzinzi wanze igihe narenda rya nkaryama nkaryongora maze naba ntariye nkangana uruzanjyana yemwe we genda aho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye. Muraho neza, umwaka mushya muhire kuri mwese, mbifuriza kugubwa neza. Uyu munsi mu cyaro iwacu tugiye guteka inyama zumutse kandi inyama wabanje gutogosa. Turakenera ibirungo bikurikira birimo inyanya, igitunguru gitukura, poivro, dukenere sauce tomate ndetse na poiro. Turaza kandi gukenera tungurusumu zihagije kugira ngo za nyama zacu zize kuba zisa neza, zihumura neza, zifite icyanga. Turakenera igitunguru gitukura, turagifata tugikatemo duto duto. Turakata igitunguru cyinshi kugira ngo kize kuryoshya za nyama, ariko kinaba kiza cyane ku buzima. Uragenda rero ukatamo duto duto. Hanyuma dukate na poivro. Poivro nazo tugiye tuzikatamo duto duto. Poivro nizimara kuboneka turakurikizaho ikindi kirungo tuza gukoresha muri izi nyama, aricyo poiro. Poiro nazo turagenda tuzikatamo duto duto. Mbibutsa ko ibi birungo byose wabanje kubironga bigacya, tugateka ifunguro ifite isuku. Yego, poiro nizo turi gukata, niturangiza dufatishe umuriro. Tugiye gukoresha iyi mbabura, ni imbabura nziza, imbabura y'inkwi. Murabona ko bya birungo twamaze kubikata biri ku ruhande, hani imbere ntarabikata. Hanyuma imbabura yacu rero uko muyibona ni imbabura iribuze isafuriya, reka tubanze tuyizane. Imwe n'umuvandimwe Giselle anzaniye imwe. Hanyuma isafuriya turayishyira kuri ya mbabura kugira ngo tubanze tuyumutse, kuko tugiye guteka inyama zumutse. Aramfasha rero gushyiramo inkwi, hanyuma dufatisha umuriro. Ubona ko umuriro wacu umaze gufatwa. Maze gufatwa rero icyo dukurikizaho, ya safuriya turayishyiraho, nimara kumuka dushake amavuta. Murabona ko inyama zirahari, zirahiye, twabanje kuzitogosa kugira ngo tuze kuzikoramo n'isosi. Yego, amavuta yamaze gushya makeya, ugenda urambikamo za nyama. Ni inyama uba wabanje gutogosa hagasigara umufa wazo. Izi rero turabanza tuzikarange zumuke, isosi turayikora ku ruhande. Uko rero ushyizemo za nyama muri ya mavuta makeya, urategereza umuriro ukazifataho, ubundi ukagenda uzivanga, ariko utavanga cyane kugira ngo zidashwanyagurika. Ugenda uvanga buhoro, uvanga buhoro nk'uko ubona ndi kubikora. Hano rwose murabona ko twibereye icyaro iwacu. Mu gihe rero turi kugenda tuvanga za nyama kugira ngo zize gufata irangi, turategura ibirungo ku ruhande birimo tungurusumu. Tungurusumu turakoresha rape, tuzirape. Bikeneramo tungurusumu zihagije kugira ngo zize kudufasha muri za nyama zize kuba zihumura neza, kandi zibe zinaryoshye. Turarapa rero za tungurusumu ku ruhande nk'uko twakase n'ibindi birungo, ari nako ugenda uvanga kugira ngo za nyama zidashirira. Impamvu tuzibanza mu mavuta ni ukugira ngo zize kuba zahinduye irangi, zize kuba zumutse nyine nk'uko dushaka inyama zumutse. Ujya wibaza uko baziteka, ubwo iyi video nizire ko itagucitse rero. Tuba turi kumwe rero n'abatware bacu ku ruhande, bategereje nyine ko duhisha, bari no kuganira. Hanyuma turakomeza tuvanga. Urabona ntabwo zirahindura irangi. Uza gushyiramo ibirungo ari uko ubona za nyama zatangiye guhindura irangi, zisa nk'izikomeye, zitoroshye kurira nk'uko twazitogosheje. Turakomeza rero dutegure bya birungo. Tungurusumu ndakomeza kuzirapa, ndi kumwe kandi na mugenzi wanjye ku ruhande, nawe ari kureba uko turi guteka. Nakubwiye ko ari wa munsi dufata tukajya mu rugo tugateka, tukarya, tukirya iminwa, tunyuzamo n'akaziki. Aba ari akaziki ku ruhande, duteka turi no ku buhanga bw'ibyuma. Ugenda uzicunga rero, kuko urangaye gato zashirira kubera ko ya mavuta twashyizemo aba ari amavuta makeya. Ari amavuta make, ntabwo ari menshi ngo ntibishirire. Undi ni umuvandimwe nawe, musaza wanjye.
aba arimo akazi tunaceza. Yego, mwibutsa ko iyi ngiyi ari Hot 250 TV yacu yizewe, ukande subscribe niba utarayikora kugira ngo ibintu bigende neza cyane, ntucikwe n'izi video tukugezaho. Nshimira cyane kandi abantu twabanye n'umwaka ushize tukabana neza. Inyama zimaze guhindura irangi, dushyizemo igitunguru, dushyizemo poivro, dushyizemo poiro. Ibyo birungo byose by'icyatsi twakase tubibanzamo, tubishyiramo kandi rimwe. Hanyuma rero tukavanga tugategereza ko bya birungo biza gushya. Turategereza bya birungo by'amababi bize gushya. Ruhande rero turi kurya n'umwumbati n'ibishyimbo mwabibonye. Tukavanga, ari nako dutegura inyanya turi buze gushyira muri izi nyama. Inyanya ukuntu zitegura ni ukuzirapa cyangwa se ukazisya, niba ufite akamashini kazisya. Twebwe hano twakoresheje uburyo bwo kuzirapa kugira ngo zize gutanga, zize kuba zimeze neza cyane. Kuko hari igihe uzikase n'icyuma ubona hari ukuntu hagiye hasigaramo turiya dushishwa tw'inyuma ntitugaragare neza, biba byiza iyo uziseye. Hanyuma rero n'ubundi dukomeze tuvange za nyama zacu. Urabona ko musaza wanjye yaje kumfasha kugira ngo ashiririza. Niko tubigenza, twese turateka kandi tukaza kuryoherwa. Hanyuma rero bya birungo biri hafi gushya, turashyiramo tungurusumu twarati. Izo ntabwo tuzishyiriramo rimwe na bya birungo, tuzishyiramo tubona ko biri hafi gushya. Kimwe n'uko hari unukunda gushyiramo tungurusumu za nyama zahiye kugira ngo ise ko yumvikanamo kuri abo bisibisi bwayo. Tuba tunaceza, tunyuzamo tugaceza. Twishimira ko dutangiye umwaka neza. Nizere ko namwe uyu mwaka mwawutangiye neza na famiye zanyu. Ibintu biba ari byiza cyane kandi biba bikenewe. Inyanya rero tumaze kuzirapa, turazishyira ku ruhande. Hanyuma nitumara kuzishyira ku ruhande, twongere turebe za nyama zacu ndetse na bya birungo. Ahangaha biba byamaze gushya, turongeramo umunyu. Turaza gushyiramo umunyu. Ndabona akaboji yatweretse neza ahantu turi ni ahangaha. Niba uri hafi uzunadusuhuze. Yego. Turavanga za nyama rero na bya birungo tunyuzamo tugaceza. No ku ruhande haba hari abavandimwe. Nuko nguko biba byifashe. Ni igihe nakubwiye ko tugeze kuri cya gihe cyo kuza gushyiramo umunyu. Turabanzamo inyanya bamaze gusya. Inyanya ikigero ushyiramo biterwa n'inyama ukuntu zingana. Wirinda gushyiramo inyanya nyinshi kuko iyo ushyizemo nyinshi zirasharira, nyine zibamo nyinshi cyane. Ushyiramo inyanya ziringaniye zijyanye n'inyama utetse uko zingana. Ari nyinshi inyanya ziba nyinshi, ari nkeya inyanya zikaba nkeya, kuko turi buze no gushyiramo tomato paste cyangwa se sauce tomate. Twenyegeze kugira ngo umuriro wacu utaza kutuzimana. Undi mwasi kuko wabonye ko ya yindi twashyizemo mbere igiye gushira. Yes, dutegereze rero akanya gato. Dore tekinike rero yo guhuha cyangwa se yo guhungiza imbabura ukoresheje umuheha. ukatsa kugira ngo za nkwi zake. Twakomeje tuvanga za nyama. Urabona ko bya birungo na za nyanya zimaze gushya. Za nyanya zamaze gushya. Ubu noneho ni akanya ko gushyiramo wa munyu. Umunyu uringaniye kugira ngo utaza kubamo mwinshi, aho kugira ngo ube mwinshi waba muke. Iyo ni tekinike nziza yo guteka, aho kugira ngo umunyu ube mwinshi waba muke, kuko umuke ushobora kuwongeramo ariko mwinshi ntabwo wabona uko uwumaramo cyangwa uwugabanya. Ushyiramo umunyu uringaniye rero. Twumvire uko bimeze. Izi nyama rero muzirunge na sauce tomate kuko ndumva zahiye. Aratwumviye ukuntu byifashe. Reka mu kanya rero n'undi yahumuriwe ati byabereye hehe. Reka dushyiremo sauce tomate. Yes, dushyiremo sauce tomate.
muri za nyama twamaze gushyiramo n'ibirungo kuko inyanya zahiye. Yego, twongere tuvange kugira ngo ya sosi tomate ishye. Uravanga ugakomeza ugacana kugira ngo sosi tomate ishye. Inyanya zo zamaze gushya. Aha, urabona ko noneho za nyama zirasa neza, zirahumura. Ushaka n'ibindi birungo ukunda wabishyiramo, za black pepper n'ibindi birungo byo mu nyama, beef masala. Reka rero twarure za nyama, dushyire mu isorori kugira ngo tuze gutegurira aho twateguriraga izi nyama, tuzi kuryoherwa. Ni karibu, kandi nawe niba utarakora subscribe rwose reka nkumusabire ukore subscribe. Bafitiye amavideo meza menshi cyane ari imbere. Mwakoze cyane kubana natwe, ni karibu. Muze turyoherwe kuko izi nyama ziraryoshye. Urazirya ukiga iminwa ubundi rwose gacinya akadiho ukishimira ko ifunguro ryabonetse kandi riryoshye. Reka mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro, babwira nti ikiganiro cy'ubutaha ndabararikiye kugira ngo muzagikurikire kandi ukore subscribe niba utarayikora. Ndabakunda cyane. Reka mvuge nti bye bye. Mpamagara umuvandimwe wanjye akaba impanga yanjye Giselle, aze amfashe kugira ngo tubasusurutse ariko tunasezera. Sibyo? Tubasusurutse tunasezera gutya. Habaga harimo akaziki tugaceza, ubuzima bukendereye. Bye.